Mbigenze nte? Mbigenze nte ko mushobewe, ko mbuze uko ngira ngire nte, ko nta n'ahandi mfite ngana, kuko mbigenze nte? Ndagira nte ngo mbone uko ngira? Ndagenza nte ngo ngire icyo mfata? Ndakora iki ko nugarijwe? Mbigenze nte? Dore njye ubu ndiho ntariho, mubona ngenda ariko si njye, ubu ndetse mpari ndahari. Mbigenze nte ko nashobewe? Ni gute nagira ubuzima kandi ndafite uko mbaho? Ni gute nakora ngo mbeho kandi ndafite icyo nkora? Mumbona kenshi ndimo mvuga, ngenda cyangwa se ngaruka, mumbona kenshi buri gihe, ariko hari icyo mutabona. Ntimubona kirya kindimo kimwe kinzengereza gusa, kimbuza amahwemo buri gihe, ngahora kenshi nsuherewe, ndafite hepfo na ruguru? Kuko ndaryama buri gihe, byanakunda nkanamira, ariko hari n'ubwo ndatamira kuko nuzuye amarira. Ngira inama ndagusabye, wumve cyane aya maganya, dore iyi minsi ndagayitse, nkeneye ubwenge buruseho. Dore impamvu mbigusaba, n'abarya bose duhorana bahora iteka bahigima ngo ubuzima bwanjye burazimye. Ninde wumva iki kibazo ngo anyaruke bwangu dutarame, dushake impamvu y'ikibazo, dufate ingamba dukomeze? Ninde wumva ko twe abato turinzwe inzara n'ubukene twaba izo mbaraga z'igihugu, ejo hazaza tukabaho? Ese ubundi abo bakuru bazi iwacu no mu rugo baduha inama ngo dukore, bajya badufasha ngo dukore? Ese twebwe ibyo dukora ni bimwe byiza badusaba, ni bimwe twemerewe gusa, cyangwa byose tubijyamo? Ese twe iyo tugerageje tugakura amaboko mu mifuka, dusanga bose turi kumwe, bigatuma twese iyo mihigo? Ninde wabonye iki kibazo aho tutaretse gukora, abandi tukiga bifatika, ariko amashuri akaba ubusa? Ninde wateye iki kibazo ngo aze adukure mu bibazo, ngo ugitera tumumenye, ikibimutera tukivume? Ese ntiyaba ari muri twe, tukumva inama ngo dukore, tugakora nabi buri gihe, bigatuma iteka tuba inyuma? Ariko se kandi bidukora tubikora neza buri gihe, tubikora tuzi ibyo dukora, tuzi ibikwiye n'ibibuzwa? Ese twaba tunanizwa n'uyu gitera utunaniza, akaza asenya ibyo dukora, akatuvanga tugahora? Bigire nti ningera mu kazi ngasanga cya gisahiranda aricyo cyicaye ku ntebe kigaritse ibondo ngo gisetse? Bigire nte ninkora ibyo nsabwa ngafatwa nk'uje kubidobya, ngasabwa kwemera icyo kibi cyica ijisho buri gihe? Bigire nte n'uru rubyiruko ndeba nanjye ngashoberwa, badafite akarimo kabahuza muri iyi si yuzuye ibishuko? Mbabarira wumve iki kibazo haganze cyane ababyiruka, imirimo hose bayikore, ikigero cyabo kijye juru. Mbabarira rwose ndashobewe, ejo hazaza harazimye, ndinda kwiheba no gupfa, maze ejo heza tuhagere. Igihugu cyiza tukirimo, nikidutunge tukirimo, no kugikorera bitubemo, ubunebwe hose buhashire.